kur arambuye duhera muri, muri repubulika demokarasi ya congo aho igisirikare cyerekanye abasivire bane kivuga ko gishinja ubutasi n'ibikorwa byo gushakira abayoboke n'abakorana n'umutwe wa emu makumy na mu mujyi wa goma umurwa mukuru w'intara kivuye amajyaruguru ndakuramuka igenci uti mukunzi udukurikira aho uherereye hose nimba uri mu burundi nshya uri mu bihugu bibanyi duhana imbibe kaze na karibu makuru twagutunganirije kuri uyu munsi wa gatanu buri igenekerezo rya gajyamo nani ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane ikaze na karibu mu kiganiro nagutunganirije na makuru adasanzwe ni amakuru yibanda kubera ko muri kongo mu ngwano igisirikare cya efaridesi aricyo cya kongo mu n'umugwi M ventura ni umugwikongo yita ko umugwi w'iterabwoba ni umugwi kandi kongo yagiriza ko ufashwa na leta y'u rwanda u rwanda rukabihakana uyu munsi rero ikiganiro kidasanzwe kiri Special kuko hari amakuru yihuta atarakoze amaguru hasi reka mu berekanywe harimo n'abadepite babiri b'iyo ntara aberekanywe kandi kuri uyu wa gatanu bari muri bari mu bantu batatangajwe kandi batazwi umubare wa batawe muri yombi mu minsi ishize n'ubugenzacyaha bwa gisirikare bakajya gufungirwa mu murwa mukuru ikinshi asaha ibindi tubibaze mugenzi wacu twimene ku magenge i inayirobe amashusho yashyizwe ku mbuga nkoranyambaga yerekana generale majoro silve ekenge umuvugizi w'igisirikare cya kongo ari imbere y'abamenyesha amakuru ariko arabereka abagabo bane bambitswe impuzu z'amabara y'umuhondo n'iritukura byabereye imbere y'ibiro by'iperereza rya gisirikare ikinshi asa muri abo harimo hope Kibuya yari asanzwe ari umudepite ku rwego rw'intara ya Kivu ya ruguru. uwo ekenge yabuze yuko ari we mukuru w'ibikorwa byo kuronderera emuventura abayoboke kandi ko ari we yabizanyemwo abo bareganwa generale ekenge yabuze yuko ubundi yitwa aliyongera ara nawe yinera asanzwe n'umushinga mateka ku rwego rw'intara ya kivu ya ruguru abandi umwe n'umugabo w’inararibonye mu kazi k'ubukerarugendo akaba n'umujyanama wa leta y'intara ya kivu ya ruguru uwubwira kane ni umugabo yanyonga ipikipiki yakorana n'abo batatu nk'uko ekingi abivuga sabinikibuya na ariyongera alin nabo bareganwa ntibahawe umwanya ngo bagire ico bavuze imbere y'abamenyesha makuru abo bagabo bagirizwa ivyaha birimwu kuronderera abarwanyi n'abayoboke umugwi wa m 2entroui ivyo kenera no kuwukorera igendereza general ekenge yavuze kandi ko bakorana n'igisirikare cy'u rwanda yavuze yuko abandi bafatiwe muri ivyo bikorwa nabo bazokwerekanwa mu gihe kibereye u rwanda ruhakana gukorana na mventura kandi na mventura ivuga yuko atana urushinge ihabwa n'u rwanda n’ubwo amakungu menshi uhereye ku ishyirahamwe mpuzamakungu oni yemeza ko u rwanda rufasha uwo murwe abo bantu bahagirizwa gukorana na mventura berekanywe mu gihe intambara imaze iminsi ibice bigacika mu bice bitari bike by'intara ya kivu ya ruguru twemedi ku magenge bibisigahuza miryango nayirobi horokaze prime tuvi na erope mu rwanda urukiko rwisumbuye rwanyerugenge mu mujyi wa kigali rwahanishije igifungo cya burundu denise kazungu nyuma yo kumuhamya ibyaha icumi yashinjwaga birimo kwica abantu ku bushake no gufata abakobwa ku ngufu kazungu yaburanye yemera ko yishe abakobwa cumi na babiri n'umusore umwe yarangiza akabataba mu cyobo yari yaracukuye mu nzu yabagamo ikanombe mu nkengero z'umurwa mukuru umunyamakuru wacu w'ivuye bucya nawe mu rukiko adutegura inkuru ikurikira umwanzuro w'urubanza watanzwe kazungu denis n'abandi barebwa n'uru rubanza nta n'umwe uri mu cyumba cy'urukiko ni umwanzuro kandi wasomwe mu gihe gito umucamanza avuga ko kazungu denise ahamwa n'ibyaha byose uko ari icumi ategeka ko afunga ubuzima bwe bwose mu byaha kazungu yashinjwe harimo kwica gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato iyicarubozo kwambura ibyabo yishe mbere yo kubica n'ibindi ibyo byaha mu rubanza mu mizi byavuzwe ko yabikoze hagati y'umwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri na bibiri na makumyabiri na gatatu agakoresha amayeri atandukanye mu gushuka abo yagiriye nabi bakazi we bamwe mu bagore bagize amahirwe yo kumucika batanze amakuru barimo uwo yasambanyije ku ngufu ariko akabasha kumutoroka niwe watanze amakuru yatumye afatwa mu cyobo basanze mu gikoni cyaho yari acumbitse hitaruye izindi ngo bakuyemo imibiri y'abantu cumi na batatu abakobwa cumi na babiri n'umuhungu umwe mu rubanza yavuze ko harimo abo yibuka n'abatibuka kuri uyu wa gatanu umucamanza w'urukiko rwisumbuye rwa nyarugenge kandi yategetse ko indishyi zisaga miliyoni makumyabiri n'eshanu z'amafaranga y'u rwanda zigomba guhabwa bamwe mu baziregeye ni mu gihe indishyi zari zaregewe zirenga miliyoni ijana z'amafaranga y'u rwanda wemerewe indishyi nyinshi ni miliyoni cumi n'ebyiri z'amanyarwanda muri abo baregeye indishyi kandi harimo umwe urukiko rwavuze ko nta bimenyetso bifatika bigaragaza ko kazungu ari we wamwiciye kazungu denise w'imyaka mirongo itatu n'ine yaburanye yemera ibyaha akavuga ko atazi icyabimuteye kandi ko bimubabaje metero Murangwa faustin wunganira denise kazungu yabwiye bibisi ko bazajuririye icyo gihano cya burundu ku mpamvu avuga ko zishingiye ku mategeko uko ari igihano kiremereye mu gihe umukiriya we yemeye ibyaha kandi akorohereza urukiko bityo ko yagombye kubona inyoroshya cyaha ive bucana bibisi kabuza miryango i kigali urakoze ive iyo nkuru yawe tugejeje ku isa moya zibura iminota cumi n'icyenda mu rwanda no mu burundi muri saro za bibisi n'andi ane ni saa kumi na mirongo ine n'umwe mukanya turagaruka ku yu makuru arambuye inyuma karuko gato cyane i ni bibisi gahuzamiryango ushobora no kumva kuri fm muri uganda cyangwa kuri bibisi gahuza kadmcom ndi prezidensedyumva reka aya makuru yacu tuyabandaniriza makuru ariko aravugwa mu gihugu c'u rwanda aho perezida w'u rwanda paul kagame agaruka ko uyu munsi wahariwe uburenganzira bw'abakenyezi cyanke abagore arishimira iby'u rwanda rwageze ko ariko kandi akagira n'ibyo asaba abanyarwanda mbere n'aba bakinnyi zinyine barimo munsi wahariwe umugore ku isi perezida w'u rwanda paul kagame avuga ko yishimiye ko igihugu cyateye intambwe ikomeye mu guha umugore ijambo ariko asaba ko urugero urugendo rukomeza yasabye ko abagore bakomeza kwinjira mu nzego zose z'ubuzima bw'igihugu kandi ngo ntibakomeze kumva ko babikorewe kubera ko ari abagore ahubwo kubera ko babifitiye ubushobozi nk'urutirambuye irambuye tubaze jean claude mwambutsa ikoroneri sitera uwineza mba mu ngabo z'igihugu mu mutwe w'ingabo zirwanira mu kirere hari mu birori by'umunsi mukuru wahariwe abagore byaranzwe no kurata ibyo bamaze kugeraho mu myaka mirongo itatu ishize ndi koroneli w'umugore ufite inshingano z'akazi ndetse n'iz'umuryango ndubatse amazina yenge ni twebwe kimwe mu byakomeje gutungwa agatoki ko bidindiza umutegarugori ni ukudashobora kugera ku ifaranga ngo ashobore gukora ishoramari umuyobozi wungirije wa banki nkuru y'igihugu madame suraya hakuzi yaremye we avuga ko uyu munsi ugeze abategarugori bamaze kwigaragaza mu rwego rw'imari hari abitabiriye ubucuruzi birabahira ariko hari n'abize ibijyanye n'imari ku buryo bari mu bafata ibyemezo byo muri uru rwego atanga urugero madamu hakuzi yaremye yavuze ko kuri banki cumi z'ubucuruzi ziri mu gihugu esheshatu zirimo n'izikomeye ziyobowe n'abagore naho batatu bakaba bayoboye ibigo by'ubwishingizi muri cumi na kimwe biri mu rwanda uyu muyobozi avuga kandi ko hari gushyirwa ingufu mu gufasha abagore bo mu cyaro mu ikoranabuhanga rigezweho mu ihererekanya ry'amafaranga tubahugura muri serivisi gukoresha ikoranabuhanga mu kwishyurana aho abagore ibihumbi bitandatu bamaze guhugurwa no gutangira gukoresha mobile money cyangwa se serivisi z'imari zishingiye ku ikoranabuhanga umukuru w'igihugu paul kagame nawe yishimiye ko abagore bamaze kugera ku nzego zose z'ubuzima bw'igihugu harimo izari umwihariko w'abagabo avuga ko iyi ntambwe idakwiye guhagarara ariko agira icyo asaba abagore binjira mu nzego z'ubutegetsi bw'igihugu kujya mu nzego z'ubuyobozi ndetse ntugeyo nk'umugore ugeye nk’umuntu ubifitiye uburenganzira kuki umugore yasigara inyuma kuki yahezwa iyo umuheje ntabwo uba ugiriye nabi umugore gusa waheje uba ugiriye nabi igihugu ibirori bikomeye ku munsi w'abagore ntibyari biherutse uyu mwaka bikaba bisa n'ibyateguwe ku buryo bwihariye kugira ngo bihurirane n'imyaka mirongo itatu ishize ishyaka fpr rifashe ubutegetsi dore ko ari naryo rivugwa ko ryazanye impinduka zatumye umugore ava mu gikari hakajya hagaragara jean claude mwambutsa bibisigaza miryango i kigali urakoze mwambutsa tujye mu burundi hari imyidogo mu baremya ibigori iturutse ku ngorane zirangwa mu igurwa ryabyo n'ikigo cya leta anagesa icyo kigo kimaze ibyumweru bigera kuri bitatu gitangije ibikorwa byo kugura kwegeranya no kubika umusaruro w'ibigori mu gihugu cyose ariko bamwe mu bajyanye uwo mwimbi wabo bavuga ko batakirwa abandi bagasabwa kuwutanga nta mafaranga bahawe ako kanya sheidasi yundi mpundo yagendereye bimwe mu bibanza umwimbi ugurishirizwamo mu ntara ya bubanzi aratubwira uko yasanze bimeze muri iyi nkuru hariho akantu gahadze kubera ushoye ibigori bakubwira ngo nta mahera ahari ukacugaruka utarosa amahera uno munsi nagiye ndababaza bambwiye aha jambus ko ngenda ku mwana yari aje kubaza ko uyu munsi hoho agurirwa umwimbi wiwe inyuma yo kuzana kabiri akawusubiza inyuma ataguriwe uwo mugabo w'imyaka irenga mirongo itanu ni umwe mu bandi baririmbi batari bake muri komine gihanga intara y'abubanza bemeza ko atari kubaragurirwa umwimbi wabo w'ibigori nkuko leta yabitangaje ababajwe no kuba yabuze amafaranga yo kwikenura kandi yari yararimye akimbura ikintu kitubabaza nibyo bintu by'ibigori baduhaye isoko kandi twatwayishime mugabe ushoye ntuyaronke no ibigori ndabifisa aho muhira eh na rifite utuntu twihuta niyo narindi mu murima agapantaro kari kana ntabukiye ko kugura kandi harakindu zitatu leta itangura icese igikorwa cyo kugura umwimbo ubigori yashinze ko ikiro kimwe kigurwa igihumbi n'amajana 7 bacumbiye ngingo abarimye bo mu itandukanye barubahirije isango maze basedukana n'iyonka bajana umwimbi wabo ku bigo bari babwiwe yamara bamwe batashe uko bari baje hari abahavuye bavuvudikira abadandaza batanga amakeya ku kiro patrisiya niyo nzima ni muri bo ngaho iwacu ntabwo ari ikindo aya wacu igihumbi n'amajyana atatu nibakugurira umurimyi yashoye rero sinzi nkene byagenze nawe warembye natwe twaridodze cyane wumva two gute kandi turi ko turahomba kandi twarimye n'amazi yari abitwaye n'utworohose uce udutanga kuri gusa twabaremye dusaba aduzikiro kugira ngo natwe abaremye turonkigarade kugira ngo nimba dukeneye two duharage turonke icyo tugwiriza abana aha ni mu kibanza kiri mu karere kitwa vilage de abajije kugura umwimbo bariko barashingura ibigori bamaze kwegeranya mu magunira yabigenewe naho umwe bari mwinshi cyane mu mihana nta murimya umwe ariko arakirwa barabangira kubakira kubera amafaranga ya keshe. yewe birashobora gushyika ntago ahera nka twagiwuru hatera igiwuru amafaranga ataratse hamwe n'abahasanga muhirangwa ndabaheraniye amafaranga ngo ndabahe amafaranga yabo ari ibigogaragenda bitoye baridoga nyine bukebo umwimbu urahari nubare baribagene abasubizi inyuma n'abatiri n'ubusenzi twakira ibigori twatumanitse iyo magunira muri rusange birahungabanya bari kubera umunyagihugu we yumvise leta ko bashobora kugura amakashi agaca yera nk'iminsi nga ashobora kuba yabishoboye agwaje nk'umwana cyangwa bari kubara rimwe impeshyi akamara nk'iminsi nk'ibiri itatu ryasizemo abakozi mu murima bari kwamamaka amafaranga rena agaciro yabura tugenashu ibigori amafaranga ntaraboneka ingorane y'amafaranga adakwiye iremezwa na jiliberi mbonimba arongoye igikorwa cyo kwegeranya umwimbu ku rwego rwa komine bisha gushyirwa ugasanga leta amafaranga yaterekanije baduhaye twe kuri konti ya komini rero ugasanga amafaranga ahetse kuri konti ari munsi y'umwimbo abarinyo baba bazanye none leta yabayatanga ubwiserekezo bwo kugura umwimbo ititeguye neza joseph mbonyi w'imana nguye ikigo na jesa kijeje kugura kwegeranya no kubika umwimbo ku rwego rw'igihugu asigura kwitaba ajya amafaranga ribera mu mabanki icyo bita procédure bancaire nk'uruna faranga leta ikayashyira kuri konti ya najesa iri muri beribe hanyuma hakaba kuri iyo ya najesa kuri konti y'iryo shyiramo uri kuregura umuhimbu na ngaho akajya ku ya purevense akavuga ku makonti ya purevense akajya ku ya kominu rebera ushobora bifashe ku mwanya ugasanga bikabigoranira harabibaza ko iyi ngorane ishobora gutuma bari mibade ariko ndubw'iyi mwanya arahumuriza Oya muzo turamenyesha bariko ko barabikora ko batekanye yuko bishitse bashobora bagasanga amafaranga ntiyari bwashika kuri konte yuko bashobora kuyaronka ari bukeye cyane bukeye bundi mu kiringo cindu zitatu hamaze kwegeranywa matona ringa ibihumbi bine y'ibigori mu gihugu cyose ikigwa Jesa leta yagishinze muri 2021 yasigwe ko ari mu ntumbero yego kingira umurimyi n'umuguzi ivuga ko muri kahise byagiye bigaragara ko abadanda za barangura mwimbo bagaca bawunyegeza bakaza kugarukana ku isoko muri imyimo bawugura igiciro cy'umurengera araje sa ivuga ko bigori zo bigurisha irengeje kije na rimwe gusa kugicira rikira bigura ko naho biruko harabaneguri yo ngendo ya leta yo kugura umwimbo wabanyagihugu nkishira parsem lihamagalira barundi guhindura ingendo livuga ko leta kwe abanyagihugu bakagurisha canke bakagura bivanye no kwisoko gifashe mu bwinshi canke ubuke bw'ibigurishwa n'ubw'ababirondera jilidas yihunda impundu bibisigahozamiryango ibujumbureaka aya makuru inchuti mudukurikira tuyabandanirize ku makuru adasanzwe ariko aravugwa mu makungu Urakoze burakozaye buridamu umuyobozi w'akanama k'umuryango w'uburayi yavuze yuko umuhora mushya wo gucishamo imfashanyo uva muri cypras ukagera igaza uzafungurwa vuba aha mu rugendo yagiriye muri cypras urusura vonderlaine yavuze yuko afite icyizere y'uko uwo muhora uzafungurwa kuri iki cyumweru yavuze ko uburayi buri gutanga imfashanyo y'amafaranga yo gufasha ibikorwa byo gutabara abugarijwe n'amakubigaza ubu turi turahura n'ingorane z'ubuzima bw'abantu buri mu kaga igaza kandi turashyigikiye abanyagihugu b'inzirakarengane bo muri palestine ni cyo gituma uburaya buri ko buraha uburyo bwo gushyigikira utwigoro tw'ibikorwa by'ubutabazi ku banyapalestine bari muri gaza no mu karere uburyo bungana ni miliyoni amajana na mirongo itanu yamayeho uyu mwaka gusa ariko mu nyamukuru ni ugushikana imfashanyo ku bantu bari gaza israheli yahakanye amakuru yavugaga yuko iri kwica ibigambiriye abanyamakuru nyuma y'aho icegeranyo cy'inzobere gitangiye amakuru arambuye ku gitero abasirikare ba Israheli bari mu gifaru bagabye ku munyamakuru wa wreiters wagaragaraga neza yuko ari umunyamakuru isamu abdallah yishwe mu mwaka ushize hafi y'umupaka isirayeli hana na libane abandi banyamakuru batandatu bo mu itangazamakuru rya Al aljazira na AFP barakomeretse umwe we anatakariza ukuguru igisirikare cya isirayeli cyavuze ko ingabo za zacyo zasubizaga ibisasu bitewe n'impirimbanyi zo muri hezbollah urubanza rw'umunyamakuru uzwi muri repubulika ya demokarasi ya kongo rwasubukuwe ku murwa mukuru kinshasa ubushinjacyaha bwamusabiye igifungo cy'imyaka makumyabiri bwa nasitani bujakera yatawe muri yombi mu kwezi kwa cyenda ku mwaka ushize nyuma yo kwandika inkuru mu kinyamakuru jena afurike iyo nkuru yavugaga yuko cherubine okende utavuga rumwe n'ubutegetsi yishwe n'abashinzwe iperereza mu kwezi kwa karindwi umurambo we watowe mu modoka basa yarashwe amasasu ubushinjacyaha ariko bukomeje kwemeza yuko ari we wiyahuye umuryango urengera ikiremwamuntu Human rite Watch wavuze yuko urubanza rwabuja kera rurimo inyungu za politike perezida felix cisekedi yavuze yuko yazize ibyo yise gushaka ubutabera tukivuga ibya kongo kandi leta y'icyo gihugu yahakanye amakuru yavugaga yuko iherutse gusinyanya amasezerano ya gisirikare n'uburusiya mu ntangiriro za kindo cy'umweru igitangazamakuru cyo mu burusiya cyavuze yuko moscu yemeje integuro y'amasezerano na kinshasa amasezerano ajyanye no guha imyitozo ingabo za kongo muri iki gihe hari icyuka kibi hagati ya kongo n'u rwanda leta ya kongo irega u rwanda yuko rufasha imyishyamba zirwanira mu burasirazuba bw'igihugu ariko leta y'u rwanda yo ikabihakana mukomeje kumva bibici gahuzamiryango abashinzwe umutekano mu majyaruguru y'uburengerazuba muri nigeria bahangayikishijwe n'igikorwa cyo gushakisha abanyeshuri barenga magana abiri na mirongo inani bashimutiwe mu ishuri ry'i kaduna ejo kwa kane umunyeshuri umwe w'umuhungu ufite imyaka cumi n'ine yararashwe ajyanwa kuvurirwa mu bitaro ariko yaje kuhagwa uyu mugabo witwa adorahi bello atuye mu mujyi wa kuriga yasobanuriye abanyamakuru uko byagenze umuyigisha yarongoye umuhango w'aho abanyeshuri bari bahuriye yaranyujwe uwo muyigisha yavuze ko atari guhunga kubera abanyeshuri ari we bari bizeye ko abakingira yaranyujwe n'umunyeshuri arishyuye mu gihe ariko aragaragaza gutera ubwoba umuntu yari yitwaje ibigwanisho mu kurasa hejuru ariko yarishwe reka ndangirize mu bufaransa aho umukuru w'icyo gihugu Emmanuel macron yijeje yuko azarwanirira uburenganzira bw'abagore ku isi bashaka gukuramo amada perezida macron yavuze yuko yifuza ko ubwo burenganzira bwashyirwa mu mategeko agenga umuryango umwe w'uburayi ibyo ariko byaruhanya kuko bigomba kubanza kwemezwa n'ibihugu byose bigize uwo muryango Bwana macron ibyo yabibwiye imbaga yarikoraniye mu muhango wo kwibuka ko ubufaransa ari icyo gihugu cyabaye icya mbere ku isi si mu gushyira mu itegeko nshinga ryacyo ingingo yemerera abashaka gukuramo inda kubikora boda urakoze ferenga kwawe kuri ayo ya bibisi intoki zacu mwadukurikiye aho muherereye mwese abari mu burundi nshyashya mu bihugu duhana imbibeshimire tunabakingurukiye ko mwafashe umwanya wanyu mu natwe aho muherereye hose tubashimiye tubakingurukiye cyane rwose ko mwashoboye gufata umwanya wanyu ariko rero kandi hariho abantu badukurikira atariyandikishije muri bwo buryo bwa sabonishe sabusikora ibintu turabasabye nyiraboneka ngo bikore niho mu bwoko bw'amamoronko ibiganza byose hano turiha amakuru yose uko yakabayeho ni ukuvuga ngo wiyandikishije ngaha nta makuru nanone utazorompa uzamenye uvuga mu Burundi mu rwanda kongo uganda isita afurika yose ni amerika murakoze cyane